Hari abana bava mu ishuri bitewe n'izo ngaruka. Ukiraho reba wa mukobwa kwa Sebiduki yabyaye afite imyaka ingahe? 15. Imyaka 17. 17 baze agize 17 atangiye kujya mu biyobyabwenge. Reba hari babandi bamwe bikorera ibisheke, hari abacuruza avoka, imyembe, aboza karoti n'abazicuruza. Inose basunika amatafari, n'abacukura ibicangarayi, abo bose bakagenda bikoreye n'amatafari, bamwe bakajya kuba bakaryarugo. Naka kazajya ko ni ryo twagiye. Baca amashuri garagara dutwaye mani. Mani none se wabaye Rene yarakuze mani. Naratsinzwe na 13. Urebye umva nge tekinike nakoresheje mbaza ngo ngubwire iyo tekinike ni iyihe. Tekinike nakoresheje rero nta yindi ni ugusobanuza ababizi. Bwira ugomba gusobanuza abakurusha ukareba ku kibaho mbese babandi bakurangaza bose. Nanjye mbona yese ariko muze twicare dushaka ukuntu tubiganira kuko ari ingirakamaro. Mundebe umva mani, noneho iyo gahunda yo kwiga cyane tujye tugerageza mani dukore na ka homework no kuba abarimu mani byatuma dutsinda. Ubundi ibanga riruta ayandi. Ibanga riruta ayandi ni ukujya dukurikira kandi tugasobanuza abandi. Gukora cyane ubu nanjye umva nahise mbibona, nahise mbuhambere icyo gihe, umva nahise mfata intego. Kuva aka kanya rero ngiye kuzantera night. Ibyo banga mani, ibyo banga mbabwira iryo banga ibanganire ni ukujya dusobanuza kandi noneho tugakurigira igihe mwarimu ari kwigisha. Nibyo niryo banga. Naho kurakarira abarimu mani karakano ntago bari sawa. Mani hari akandi kantu natekereje kibanga. Ibanga niri kugira utsinda mu ishuri ni ukuva iwanyu uzi ko ikujyanye ku ishuri kandi ukaba uzi ko ku ishuri nyine imyifatire yaho ni kimwe no kwirinda kugendera mu kigare. Rero niko bimeze, tugomba mani kwirinda ibintu byadusagara kugira ngo twige neza, tukareba mu makaye inshuro nyinshi. Nayo tujya mu gitondo ibikenewe ya nimugoroba tukajya dufata na groupe tugasobanurira tugasorana tukiga nko muri vacances tukareba ukuntu twakigenza cyane ko no ku cyumweru no kuwa gatandatu. Mwese murabyumva. Noneho wagira n'ikibazo ukajya gusobanuza ababizi. Mwese ibyo ukumva hari umuntu utabiko gusobanuza ababizi aba aricyo cya mbere aho. Ni nacyo gituma arega umuntu atsinda. Nicyo gituma abantu bagera hejuru. Umva rero ku bana bafite imyaka 18 barabongamirwa. Hari aho ababyeyi bikanga ko bakuze, abakobwa bakabatera inda, abahungu ngabo bakajya mu bintu bidashimishije ababyeyi. Kandi hari n'ababyeyi usanga bari guterana abana babo ngo bashake n'iki amafaranga yo kwishyura ku ishuri, kandi abana ni abana nta bushobozi bafite bwo kwishyurira ishuri. Ubu rero nibwo usanga abana bataye ishuri bitewe nuko nta bushobozi bafite bwo kuyishyurira. Hari abana bava mu ishuri bitewe n'izo ngaruka. Ukiraho reba wa mukobwa kwa Sebiduki yabyaye afite imyaka ingahe? 15. Kandi 15 ntabwo aba yari yakageze igihe. Hari nabo babwiye ngo bishakira akazi bafite imyaka iyo 16. None wa muhungu hari ahijya kwa Sebiduki we none yavuye mu ishuri urukumva gishiki na gisaza bose byarangiye. Mbaza ati yari afite imyaka ingahe? Imyaka 17. 17 baze agize 17 atangiye kujya mu biyobyabwenge. Kandi bitewe n'ababyeyi be bamukuye mu ishuri. Kandi yagombye kwiga akazigira akamaro ejo hazaza he hakaba heza. Ngo rero urukumva ko noneho yavuye mu ishuri ukumva ko ari ibibazo ari kwiyicira ubuzima. None se ahubwo twabikora hirya twabegera tukabagira inama. Hari umuhungu nzitwa Mudasiri umva. Ubundi asigaye yikora amatafari, amabuye, ibintu nk'ibyo mu karitsiye barabimuzi. Kimwe n'ababandi bikorera ibisheke n'abasunika amagare. Umva icyo kintu rero dukwiye kukigaho ku buryo nabo twabasabira nk'ikintu cyo gusubira mu ishuri. N'abari baja mu bucuruzi nta myaka babifitiye. Ahubwo ni uko ba bana twategereje batinze ngo dufate umwanzuro w'ukuntu tugomba kubigenza. Hari abana bahuye n'izo ngaruka zo kutiga neza. Ubundi reba hari babandi bamwe bikorera ibisheke, hari abacuruza avoka, imyembe, aboza karoti n'abazicuruza. Inose abasunika amatafari, n'abacukura ibicangarayi, abo bose bakagenda bikoreye n'amatafari, bamwe bakajya kuba bakaryarugo. Hari noneho n'ababyeyi barwana, none abana bagafata icyemezo cyo kuva mu rugo, bakagenda bakajya gukora ibyo byose tuvuze, bikababangamira bigatuma bata amashuri. Ariko ibyo bintu birababaje. Dore baraje, dore ngo babandi baraje tubategereza. Ariko icyo kibazo baze dufate umwanzuro w'ukuntu twakiga kuri icyo kibazo, baze dufate umwanzuro w'ukuntu twakemura iki kibazo bikagabanyuka. Abana bajya gukora imirimo badakwiriye, tukabagira inama bagasubira ku ishuri. Umva n'ababyeyi wabo ahubwo tukabibakanguriramo, kuko tukabagira inama bibabaje. Natwe twabonye amahirwe tuba dukwiye kugira ngo ubwo rero niyo mpamvu bari abacuruzi b'ibisheke tugomba kubagira inama, bara bose bakora imirimo itari yabo itanabagenewe, tukabagira inama bagasubira ku ishuri. Mudasi asunika ibicangarayi, ngaho ari gusunika amatafari, ari kwikorera ibibuye bya karitsiye yose, kandi mu ishuri yari ari umuhanga ntacyo bitwaye. Icyo nicyo kimbabaza sha, birababaje. Ubwo rero dushobora gufata icyemezo cya biriya byose bikorwa kandi atari imirimo yabo. Ako kantu ni nyasawu. Tukegera ababyeyi babo tukabaganiriza, tukabagira n'inama. Inama nari ibikenewe, bikenewe kuko umubyeyi ari ukuntu umubyeyi nawe akumva ko ukuntu yabaga uwa mbere mwana, none asigaye asunika ibicangaraye umuntu afite ubwenge bungana kuriya. Reba umwana igihugu cyarahunze mu myaka ingahe? 17. Kimwe na Mudasiro yabaga uwa kabiri, none reba niwe usigaye uterura amatafari. Akomani mwatinze mwatinze, ariko mureke muzafate imyanzuro. Nanjye reka nze kureba muze, hari ibintu yari yambwiye ndakora mu rugo, muze gufata imyanzuro ariko zifatika. Ugenda tutaganiye, reka mbe ngiye nanjye njye kubahiriza, njye kubahiriza uko mureke mbe ngiye baza kubisoza twetu. Mwatinze mwa muri mu biki? Nawe urabizi rero, urabizi ko muri vakanse ababyeyi baba bakeneye ko tubafasha, abakozi nabo baba bakeneye umwanya bakajya kuruhuka iwabo, kandi urabizi ko musaza wanjye nawe arwaye. Ubu ngubu mba numva nkabyuka mu gitondo nkoza ibintu ngakoropa, narangiza ubundi nkajya muri gahunda zanjye, nuko ntabwo gushaka kubatererana ngo numve ko mwebwe musuzuguritse. Njye mba ngomba kugira mu rugo ngateka, narangiza guteka ngashyira no mu masoro ashyuhisha kugira ngo ntiturye ibiryo bikonje. Urabizi ko njye mba nkeneye n'umwanya wo kwiga. Ibyo byo birumvikana cyane, ariko nyine mumbabarire. Kubaha ababyeyi ni icyambere, ugomba gukurikiza ibyabo. Niyo utaba, ariko ni ingenzi, ababyeyi ni ingenzi. Ngakoropa nkoza ibintu ubundi nkaza nanjye muri gahunda zanjye, ariko mbibwiye umubyeyi. Nese ko ndi kubona utari kuvuga byagenze ute noneho? Njyewe se njyewe nuko nta busobanuro mfite kandi nkaba nakerewe. Urabizi nyine nawe ntabwo yapfa kuza wenyine. Cyakora byivuze n'ibyo, abana b'abakobwa bakunda kubahohotera mu nzira, banabashukisha ibintu by'amafaranga n'utubombo. Umwana nk'uyu mutoya ashobora no kutamushuka bakamufata ku ngufu, ariko iyo ari kumwe na mukuru we ntacyo bamutwara. Ntabwo nyine yatinze ku bushake bwe. Wumva ikibazo mwagize. Ibyo birumvikana, twagera ku cyatuzanye tukarasa ku ntego. Muri make murabizi muzi icyatuzanye hano. Murabizi ko hari abana muri iyi minsi basigaye babazwa uburenganzira bwabo, Bamwe batangira gucuruza ibisheke bakiri bato. Iyo ngingo twanayivuzeho. Hari n'umwana nsigaye mbona w'imyaka 13, 10 n'ingahe usigaye ucukura fose zo muri iyi karitsiye. Mwaramubonye? Twaramubonye nabikorera mu amabuye nyine. Byari uwo nasanze gukora akazi ko mu rugo ngayo gushaka ibyo kugura ibyo kwishurira minerivare. Ubwo se tuvuge ko ariwe wivanye mu ishuri ngo ntago nshaka kwiga? Ni ababyeyi babigiramo uruhare. Twariganye ari n'umwana uzi ubwenge. Abazi ubwenge nibo bahura n'ibibazo. Hari n'abaswa. Ubwo se umva mani tugomba kubwira abambe muceceke tubanze dufate umwanzuro tumenye ngo dufote kubafasha nabo bakagira uburenganzira nk'ubw'abana bakwiye. Buri wese natanga igitekerezo cye. Nk'igitekerezo cyanjye numvaga twagenda ko turi twese tukagenda tukaganira n'abana tukigana tukaganira n'ababyeyi tukabereka ko kugumisha abana mu rugo atari byiza bashobora kugira igihugu cyacu akamaro. Ndumva ari cyo gitekerezo cyanjye. Urakoze cyane. By'ukuri koko tugiye tujya dufata iya mbere tukajya muri izo ngo z'abo bana tukajya tujya kubasura nk'abana twigana, ababyeyi babo bajya babona ko bafite abandi bana bigana, mbese bakibatekerezaho nabo bakajya babaha ibitekerezo byo kugira intuza, bakajya babaha ibitekerezo byo kujya nabo mu ishuri, natwe bakatwunganira baduha ibitekerezo. Murakoze. Ngewe igitekerezo cyanjye ni kuza nkabareba tukungurana ibitekerezo tukaja gusura abo bana bataye ishuri, tukegera ababyeyi tukaganira, ndumva ari aho ari uko byagenda. Baca n'umugani ati ifuni ibagarira urukundo ni ikirenge. Bujye tugiye tujya gusura abana twamenya ko bafite ibyo bibazo byagira icyo bitungura. Uwo ni wo mwanzuro dufashe n'uwo abitwara. Twari.